Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe abasoresha n'abanyabyaha basanga Yesu bose bashaka kumwumva. Abafarisayo n'abigishamategeko batangira kwijujuta bavuga bati, uyu muntu uko yakira abanyabyaha akanasangira nabo. Nuko Yesu abacira uyu mugani ati, umugabo yari afite abahungu babiri. Umuto yabwira se ati, dawe mu munani ungenewe. Nuko se abagabanya ibye. Hashize iminsi mike umuto yakoranya ibye byose ajya mu gihugu cya kure. Nuko ahatagaguriza ibye yibera mu maraha. Amaze kubitsemba byose muri icyo gihugu atera inzara ikaze. Nuko aratindahara. Nibwo agiye gusaba akazi umuturage w'icyo gihugu amwohereza kuragira ingurube mu isambu ye. Yifuzaga kuba yahemburwa n'ibishishwa ingurube zaryaga, ariko ntihagire ubimuha. Bigeze aho aribwira ati, nyamara se kwa data hari abakozi bangana iki barya bakanabisigaza, naho njyewe nicirwa n'inzara hano. Reka mpaguruke nsange data, mubwire ni dawe nacumuye ku Mana no kuri wowe. Singikwiye kwitwa umwana wawe, none ngira nk'umwe mu bakozi bawe. Nuko arahaguruka asanga se akiri kure se aramurabukwa, yumva impuhwe ziramusabye. Ariruka ajya kumugwa mu nda, aramuramutsa amusomagura. Nuko umwana aramubwira ati, dawe nacumuye ku Mana no kuri wowe, singikwiye kwitwa umwana wawe. Naho se abwira abagaragu be ati, vuba muzane ikanzu nziza cyane muyimwambike, mumwambike n'impeta mu rutoki n'inkweto mu birenge. Muzane n'ikimasa cy'umushishe mu kibage, turye twishime, kuko uyu mwana wanjye yari yarapfuye none yazutse, yari yarazimiye none yatahutse. Nuko batangira kwishima. Icyo gihe umwana we w'imfura yari yagiye mu mirima. Arahinguka ageze hafi y'urugo, yumva baririmba umudiho ari wose. Nuko ahamagara umwe mu bagaragu amubaza ibyari byo. Undi aramusubiza ati, ni murumuna wawe wagarutse, none se so yabaze ikimasa cy'umushishe kuko yamubonye ari mutaraga. Ahera ko ararakara yanga kujya mu rugo. Se arasohoka aramuhendahenda ngo aze. Nuko abwira se ati, reba imyaka yose maze ngukorera, nta n'itegeko ryawe na rimwe ndengaho, nyamara ntiwigeze uma n'agahene ngo gasangire n'inshuti zanjye. None uriya muhungu wawe wagarutse amaze kumarira ibintu byawe mu ndaya, ube ari we ubagishiriza ikimasa cy'umushishe. Nuko se aramusubiza ati, mwana wanjye, wowe Uwiteka tuba turi kumwe, kandi ibyanjye byose ni ibyawe. Ariko byari ngombwa rwose ko dukora umunsi mukuru tukishima, kuko uriya muvandimwe wawe ureba yari yarapfuye none yazutse, yari yarazimiye none yatahutse. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe, amasomo matagatifu y'icyumweru cya kane cy'igisibo, icyumweru cy'ibyishimo, icyumweru tuzirikana ko nyagasani rwagati mu gisibo nyine, rwa rugendo twatangiye kuwa gatatu w'ivu,
urwo rugendo tumazemo nyine ibyumweru bine nta kabuza tuzarusohoza neza kuko ubu ngubu noneho tugeze muri kimwe cya kabiri cy'urwo rugendo akadutera imbaraga akaduha kunezezwa n'uko urwo rugendo tuzarusohoza duhimbaza umutsindo duhimbazanya ibyishimo nyagasani Yesu Kristo wazutse nyagasani Yesu Kristo natwe uduteganyirije ubuzima nk'ubwo ngubwo mu kuzirikana kuri aya masomo matagatifu rero hari ishusho yaje mbere na mbere mu bwonko mu mutima akana umubyeyi yari yabujije gukora mu muriro ndetse no kwiyanduza akajya kubona akabona kagarutse karira cyane kamusanganira kamaze gukora muri wa muriro ugatwitse birumvikana kandi kiyanduje rwose kavuye mu cyondo kakaza gasanganira umubyeyi wako umubyeyi nawe icyakora muracyumva iyo shusho ubwayo ifite byinshi ivuze ariko kandi atari kubana gusa no kubabyeyi kwese tukazirikana ko twabaye abana nk'abo ngabo cyangwa turi abana nk'abo ngabo yewe iyo shusho yajyanye n'amagambo dukunze gusubiramo amagambo tunamenyereye muri ka karirimbo ngo wamvanye ahaga uranyuhagira uransiga uranyambika none ndanezerewe ndacinya akadiho bakristu bavandimwe mu migani yose Yesu Kristo yaciye uyu mugani w'icyumweru cy'ibyishimo icyumweru cya kane cy'igisibo urihariye cyane ndetse bivuga ko uri mu yamenyekanye cyane kuruta iyindi umwana w'ikirara cyangwa se umubyeyi w'impuhwe cyangwa abana babiri basa naho ise bafite uko bamufata ariko nawe akagira uko abagaragarira kandi yamenyekanye cyane kubera ko yifitemo ugucengera umutima wacu kugeza mu nkebe z'umutima cyane buri gace kakaba gatangaje rwose nta na rimwe ku bayisiraheli imana yari yigeze ivugwa gutya ngo bayumve ko ari imana y'umubyeyi imana ibategeye amaboko imana ishaka kubasubiza ibyishimo bivukije muri uyu mugani harimo utuntu dutatu tw'ingenzi aka mbere ni ukwigaya aka kabiri kakaba isoni n'ikimwaro aka gatatu kakaba gukumbura ibihe byiza ndetse n'urukundo twivukije bakristu bavandimwe mu migani n'ubundi Yesu Kristo aca twayumvise no mu isomo rya mbere uko Yozuwe abwira umuryango wa Isiraheli kuzagira ibyo byishimo byo kubohorwa byo kuva mu bucakara ndetse Pawulo mutagatifu we akabisubiramo mu magambo ajyanye cyane n'ivanjiri ngo twebwe iduhinduke abatunganiye Imana kuko nyagasani ubwe aduha kuba abo yigaruriye mureke Imana ibigaruriye mureke urukundo rw'Imana rubigaruriye imireke Imana ubwayo ibigaruriye imigani Yesu Kristo rero aca yose burya igikuru ntabwo ari gusa icyo aba agiye kutubwira cyangwa ubutumwa buri muri uwo mugani hari n'ikintu kiba giteye kimuteye guca uwo mugani nacyo kiba gikomeye mwabyumvise ikintu giteye Yesu Kristo guca uyu mugani ni ikihe ngo nuko abasoresha n'abanyabyaha bari basanze Yesu hanyuma abafarizayi n'abigishamategeko bagatangira kwijujuta bati uyu muntu uko yakira abanyabyaha agasangira nabo
ngo nuko Yesu abaciro uyu mugana ati murumva aho umugana uvuye Yesu Kristo ngo nuko ari gusangira n'abanyabyaha abafarisayo n'abigisha amategeko bibwira ko bubaha kandi bakubahiriza amategeko abaciro uriya mugani abaciro uyu mugani mu bikomeye rero ntabwo ari ubutumwa gusa burimo hari n'ikiba gitumye Yesu Kristo aca umugani ubu rero nuko twese nkuko tubizi atugaragariza impuhwe ze ndetse ivanjiri ikatwumvisha ko Imana y'impuhwe yaje dusanga biratangaje ko rero yaba umwana muto yaba n'uwari wasigaye mu rugo bombi babona se nk'umuntu ubakwiye ibintu ubagomba ibintu utabagomba urukundo gusa kandi muri we akaba yifitiye urukundo aho gashaka kubaha nyamara bo bakamubonamo ibintu umunani wanjye ese kutampaye n'agahimi Yesu Kristo kandi agaragaza ko Imana yubahiriza uburenganzira bwacu nguriya mubyeyi uri twanda kwibaza umubyeyi se ureko umwana we we n'umuhererezi akagenda atyo ataza wagiye atadagiye gushinga urugo atagiye kwiha Imana afashe ibintu bye uwo mubyeyi we ni bwoko ki ntanakurikirane ngo amenye yaramuretse aragenda ariko yifuza kuzongera guhura nawe umwana ukomeza kandi akumva ko nubwo atagikwiye kwitwa umwana nubwo yanduje muri cya cyondo nubwo yakoze muri wa muriro nta handi yakundwa usibye muhina nibura yabona ubuhengekero ati none se ko data nabonye atanakunda gusabana be ubu ngubu ndabizi n'abakozi bo mu rugo barimo babaho neza kundusha nuko nyuma yako kanya nubwo yari yashyizemo imibare myinshi afata ashyira nzira nuko asanga ise igikurikiraho turacyumva kandi turakizi kuko iyi ivanjiri iri muzizwi cyane nkuko nabivugaga ubundi ni nk'aho amasomo matagatifu ya none ajyanye na Yesu Kristo cyangwa urukundo rw'Imana n'abanyabyaha uko nyagasani atugenzereze bikaba na byiza kuba mu gisibo tuzirikana urwo rukundo rw'Imana ati vuba muzane vuba mubage vuba ni mu mwambike kuri ubu buryo kandi muze twishime kuko umwana wanjye yari yarazimiye none yatahutse yari yarapfuye none yazutse bikatwibutsa nyine aho turi kugana ibyishimo bya Pasika kuko n'ubundi nyagasani Yesu Kristo tuzirikana ko yazutse akongera kujya muri iryo hirwe ry'ijuru ibyo byishimo ijuru ryose dutegerejemo ibyishimo dusangira nawe uwo mutsindo dusangira nawe Pasika nyayo ikaba yo kwishimira umwana umwana w'Imana wazutse umwana w'Imana watahutse umwana w'Imana uhora yubahawe noneho atameze nk'abariya basuzugura navuga nti rwose nta na rimwe Isiraheli yari yageze yumva Imana ivugwa itya interuro rero ishibuka kuri aya masomo matagatifu ya none cyane cyane ivanjiri irazwi nayo cyane Yesu Kristo asa naho asubiza abafarisayo n'abigisha amategeko bamutangariraga aterega sinazanywe n'intungane ahubwo nazanywe n'abanyabyaha nazanywe n'abarwayi nazanywe n'abemera ko ari abanyabyaha bityo rero tukongera kwishimira aho ni mu ivanjiri ya Mariko umutwe wa kabiri umurongo wa 17 tukongera kwishimira ko nyagasani Yesu Kristo adutegereje twese ko mu gukurikiza amategeko nk'uko abafarisayo babikekaga kimwe n'abigisha amategeko nyagasani atubwira terega gukurikiza amategeko ni iki nimurebe icyo ari cyo gukurikiza amategeko dore icyo nshaka ni muwe sibitambo saya amategeko mbere na mbere mukurikize bavandimwe rero
twese abakuru n'abatoya twaba bahamya yuko nta na kimwe gishamaje kandi gishimishije mu cyaha usibye gusa naho tumera nk'uriya mwana usangira n'ingurube nyine akabura ngo nibyo nabigira nabi bishishwa byari bizitunze ku muyisiraheli uzi neza icyo ingurube ari cyo kuko ari haramu kuko ari inyamaswa nyine ibujijwe ni itungo ribujijwe none araziragiye ndetse arashaka gusangira nazo mbega ukuntu icyaha kitujyana kure mbega ukuntu icyaha kidushyira mu kaga mbega ukuntu wa muriro ndetse na cya cyondo tujyamo bituma tubaho turi mu kangaratete nuko rero Imana ikunda umuntu bakristo bavandimwe iradushaka tuyegereye iradushaka tuyigarukiye ndetse nicyo igisibo dukomeza kudushishikariza icyo rero nyagasani Yesu Kristo yarwanyije imbere y'aba bafarisayo n'abigishamategeko nuko bashyiragamo intera hagati yabo bibwiraga ko bubahiriza amategeko nabo bibwiraga ko ari abanyabyaha akuramo iyo ntera arababwira ati mwese mukeneye impuhwe z'Imana ntihagire rero uwikanga kuri aya magambo ubundi Imana ntabwo ihangayikishwa n'icyaha cyangwa igicumuro cyacu nari mvuze ngo ntihagire uwikanga ikintu kihangayikisha kurushaho ni ingaruka icyo cyaha kitugiraho Imana ntihangayikishwa gusa n'icyaha dukora ahubwo ihangayikishwa cyane n'ingaruka icyo cyaha kitugiraho kuko n'ubundi wa mubyeyi ubona uwo mwana azi neza ko izo ntoke ze arashyira muri uwo muriro azi neza ko icyo cyondo kiramwanduza nyine ntabwo nyagasani ahangayikishwa gusa n'icyo cyaha ahubwo ahangayikishwa n'ingaruka icyo cyaha kitugiraho kuko ari Imana y'impuhwe icyo gihe rero tukongera kwinjira muri za mpuhwe za nyagasani Yesu Kristo rero nta na rimwe yigeze ashyigikira icyaha kuko umuntu yavuga ati aha mubyumva se nyine Imana yishimira abanyabyaha reka nanjye nuhuka icyakora muri mwebwe ntawatekereza cyo twibuke uko nyagasani yarwanyije icyaha cyane ndetse nta nubwo yamaganye icyaha gusa yagiye avuga n'imizi yacyo ati njyewe ntabwo mbabujije ubusambanyi gusa ahubwo n'umuntu urebye yavugaga hari cyane cyane abagabo urebye umugore yarangiza uwo nguwo nawe aba yamaze gukora icyaha ndetse ntabwo mbabujije kwica gusa ahubwo n'urwango kimwe n'ibitutsi nabyo ndabibabujije muribuka uko evangeli ya Matayo itubwira ibyerekeye gukurikira nyagasani Yesu Kristo kandi tukamukurikira atari by'igicagate ngo barababwiye njye mbabwiye ko Yesu Kristo ntabwo yigeze na rimwe ashyigikira icyaha yarakirwanyije ndetse agaragaza ko umuntu wamukeneye ko adakeneye kwigiza hirya umunyacyaha ahubwo ko ashaka kurwanya icyaha kimurimo ngiyo inkuru nziza nyagasani Yesu Kristo yatuzaniye Yesu Kristo kandi yanaciye imigani myinshi muribuka igihe avuga ku musoresha n'umufarizayi bagiye gusenga ngo Yesu acira umugani abibwiraga ko ari intungane arangije ati Yesu Kristo haba hashibutse uwo mugani kwibwira ko hari aho tugeze icyo gihe tuba twarangije gukururwa na Sekibi ndetse abanatugejeje kure cyane yitangaje cyane rero nuko Yesu Kristo n'igihe cyose yakizaga icyaha yagaragaje ko nyine ariwe Mana ariwe mukiza ariwe murengezi ariwe utanga ayo mahoro ati ibyaha byawe urabikijijwe turibuka wa mugore bari bafashe asambana noneho nawe akagaragaza impuhwe avuga ati ibyaha byawe urabikijijwe noneho abantu bakibaza uyu nguyu se ninde ushobora kubabarira ibyaha Yesu Kristo wadukutumiye muri Ukarisitiya ntagatifu koko ni wa wundi ukiza ibyaha ni wa wundi ushaka kuduha ibyishimo igikomeye cyane rero ni ibyishimo nyagasani adusunikiramo
aterega ngwino wiguma hanze mwana wanje ntibyari bikwiye se uyu mwana wari wasigaye mu rugo rwose n'agasuzuguro kenshi abwira ise ati uriya muhungu wawe wari waramariye ibintu bye mu ndaya niwe ubagiye ikimasa cy'umushishe ngo nuko ise aramusubiza ati mwana wanje wowe iteka tuba turi kumwe kandi byanjye byose ni byawe ariko byari ngombwa rwose ko dukora umunsi mukuru tukwishima n'imiri byose kuko uriya muvandimwe wawe nawe agahita amusubiza ati n'umuvandimwe wawe ntabwo ari umuhungu wanjye n'umuvandimwe wawe mufitanye isano ubungubu noneho yari yarapfuye none yazutse yari yarazimiye none yatahutse ise ni nkaho yongera kumubwira ati tekereza neza icyakora aho bibabarije nuko tutazi niba umwana yarinjiye mu nzu niba umwana yarinjiye muri biriya byishimo Kristo Yesu akuzwe iki cyumweru rero ni icyumweru cy'ibyishimo dushobora kwivutsa ibyishimo byo kubabarirwa dushobora kwivutsa ibyishimo byo gukarabywa n'umubyeyi wacu wongeye kudutegera amaboko nubwo yari yatubujije ko ntabwo tuzi niba uriya mwana yaragarutse yaremeye kwinjira mu rugo yaremeye kwinjira muri bya byishimo ni ukuvuga ngo dushobora kwifungirana hanze tukaguma hanze y'ibyo byishimo nyamara nyagasani yadutumiye kugira ngo duhimbaze ibyo byishimo tuko turi abanyabyaha bababariwe icyakora icyatunezeza ni uko yaba yarinjiye natwe tukaba muri abo ngabo bemera kwinjira mu rugo nyagasani atwinginga yakomanga ati akubwira kukura hirya no hino ngaho hepfa ngaho avuga ati ngwino winjire muri ibyo byishimo ngwino wishimane n'abandi ngwino wishimane n'umuryango ngwino nguhe kunezezwa n'uko ndi umubyeyi w'impuhwe dushobora kwifungiranira hanze kandi nyagasani Yesu Kristo ni nkaho avuga ati wampaye ibyo byishimo kuko uyu mubyeyi aburaho kwirwa amaze kubona umwana we aburaho kwirwa aburaho kwiza ibyishimo bye kuko ngo aba wo kwirukanka amusanganira ngo impuhwe zahise zimusaba maze agenda amwakira amuhobera kandi amusomagura yabuze aho kwiza ibyishimo wahaye ibyishimo imana yawe rwose wateye ibyishimo umuremyi wawe imana inezezwa no kubabarira imana inezezwa no kongera kutwakira n'ubwo twari twarivukishije aho dukunzwe rwose wahaye ibyishimo imana yawe babyeyi bana dukeneye kuzirikana cyane kuri iri banga rya none ahari nibuka unze kugarukaho cyane kuko ivanjiri ya none ni nkaho ari umugani w'ubwiyunge hagati y'umwana n'umubyeyi ni ibyishimo biri hagati y'umwana n'umubyeyi kandi ni koko nyagasani adushaka atyo wahaye ibyishimo imana yawe wakwemeye kunezezwa nayo ni umugani w'impuhwe koko turibuka wa mubyeyi ubona igiceri turibuka wa wundi wari warabuze intama yazimiye none nanone tukazirikana n'uyu mwana wari utahutse mbese uyu mubyeyi wabuze aho kwiza ibyishimo ko ashaka kudutegeka ngo adusunikire muri ibyo byishimo by'ukuri agategeka umunsi mukuru ati vuba nimugenze mutya uyu nguyu nawe ari mu bana banjye ari mubona acunguye ari mubona ngeneye ibyishimo uyu mugani w'ubwiyunge hagati y'umwana n'umubyeyi nuduye gusabira ababyeyi ndetse n'abana kugira ngo ubwo bwiyunge bwongere kugaruka turabyumva no mu bintu itangazamakuru n'igihe bavuga bati abana bahitanye umukecuru wenda mu byaro mwebwe mu banyamugito reka tuvuge ko muri abantu beza ntabwo mujya mwicana ngo kubera isambu
bafashe ubuhiri bakubita mu mutwe ako gakecuru Karina Nur. Ngoribu niyo irimo ivuga cyangwa se ikora iperereza kuri icyo cyaha. N'abana bashaka guhitana ababyeyi kubera ibintu. Uyu ni umugani w'ubwiyunge hagati y'umwana n'umubyeyi. Kuko tusa naho tugaburirwa indyo imwe isa naho ari ibibye by'ubusizi n'ikintu urukundo rw'umugabo n'umugore n'urukundo, ariko hari ikindi kiryoshye cyane kandi gitanga umunezero, urukundo rw'umubyeyi n'umwana. Urukundo rw'umubyeyi n'umwana, urukundo rw'umwana n'umubyeyi, harimo ibyishimo byinshi. Nyagasani ndatwibutsa ko turi abana b'Imana, ko twataye umurongo, nyamara tubimenye neza. Nkuko kanseri n'ubundi ifata ahantu ku ngingo, ifata cyane cyane ingingo zorohereye kandi z'ingenzi, ifata no muri urwo rukundo, ifata no kuri urwo rukundo rw'umwana n'umubyeyi. Ntabwo ifata ubwonko gusa, ntifata igituza cy'ababyeyi gusa, ntifata amara cyangwa amaraso, ntifata umutima gusa. Kanseri ikomeye cyane iri mu rukundo rwa none ino hagati y'umwana n'umubyeyi. Abo bantu bakwiye kwiyunga, abo bantu bakwiye kuvoma umunezero uri hagati yabo, baterwa n'urukundo ruri hagati yabo bombi. Urukundo rw'umwana n'umubyeyi ruraryoshye rwose, twe kwivutsa ubwo buryohe. Icyaha naho cyo gifata aho ngaho ahantu h'ingenzi nyine. Tuzi umubyeyi Bikira Mariya ikibeho avuga ati, ndi nyina wa Jambo, ndi nyina w'uwemeye kuba umwana mu by'ukuri, umwana ubuziraherezo, umwe wemeye kandi agakurikiza ugushaka kw'Imana. Dukeneye cyane ubwiyunge hagati y'abana n'ababyeyi. Koko twatangazwa n'uko Yohani Batista, ntabwo nabitekerezagaho cyane, Yohani Batista mu magambo avugwa ngo Luka umutwe wa mbere murongo wa 17, ngo uyu Yohani Batista ngo yashyiriweho kuzunga abana n'ababyeyi. Birakomeye kunga abana n'ababyeyi. Dusabire cyane urwo rukundo kugira ngo Imana ikomeze kurutabara, kandi nange tubigizemo uruhare. Yesu niwe mwana ubyishimiye. Yesu Kristo yishimiye kuba mwana, filiation. Yesu Kristo yishimiye no kutwereka Data udukunda, kandi agahora yubaha ugushaka kwe, akifuza ko natwe twubaha uko gushaka kw'Imana. Mu gisibo rero twibuka mwana wapfuye akazuka, kandi koko yari yarapfuye, none duhimbaza ko yanazutse. Ngiyo Pasika, ngiyo Pasika twitegura guhimbaza. Icyo igisibo nyakuri kiduha kwibohora, kiduha kubohorwa nawe, maze tukava muri cya cyaha. Igisibo gikingura ejo hazaza heza, tukumva ko ibikurikiraho biraba byiza nk'uko Yozuwe yabitwibutsaga. Tukava mu bucakara. Imana si umuremyi gusa, ahubwo ni n'umucunguzi wacu, umucunguzi utubohora. Arashaka kubohora, kandi nawe muha ibyo byishimo, maze anezezwe no kukubabarira. Ku muryango wa Kiliziya, ku muryango w'abana b'Imana, tuzirikane ko turi babandi bategerejwe. Koko Nyagasani yatwakiriye no kuri uyu muryango w'Ikiliziya, aje kudusanganira, atwinjiza mu birori, ibirori byo mu nzu ye, muri ingoro ntagatifu. Mucyo rero twishimire guhimbaza urwo rukundo rw'Imana, twishimire guhimbaza izo mpuhwe za Nyagasani. Hari n'igihe tuvuga ngo ibya kera byari byiza, iby'imbere nibyo bisumbyeho, kuko harimo ibyo byishimo bihoraho iteka. Iki gisibo rero nigibe igisibo cy'ubwiyunge, nikibe igisibo tudashyiramo imibare ngo nitugenza gutya bizagenda gutya, nikibe igisibo cy'ukwitanga. Njye nk'umusaseridoti sinshyira imibare mu kwitanga no kwitangira abandi, nk'uko uriya mwana bibara neza ati, nina nagenza gutya gafata plan B, natanangenzereza cya buriya bizagenda gutya, nibura umwe mu bakozi
ntabwo urukundo rw'Imana dukwiye kurushyiramo imibare isumbye kure iyo mibare yacu, kandi nayo iratubabarira birenze kure imivugirwe. Twese twisubireho, twigaye, duterwe isoni n'icyaha cyacu, dukumbure ijuru, twemere kandi no gusogongezwa kuri ibyo byishimo. Bikira Mariya, umwamikazi wa kibeho, naduhakirwe kandi aduhe kwicuza by'ukuri inzira z'ikigendwa nk'uko yabidusubiriyemo. Koko ukwicuza k'uyu mwana nubwo kwari kurimo imibare, ariko byarangiye agize ibyishimo nyagasani atanga. Nubwo waba uzanywe n'umuvandimwe kugira ngo mukomereze mu isoko, nubwo waba wazanywe n'umubyeyi wawe akubyukije kugira ngo kuko icyumweru cyageze, nubwo waba bakubwiye ngo noneho uyu munsi ntabwo hari siporo cyangwa se bafunze imihanda, nubwo waba waje kubera ko harimo ibyoroshye ibi ngibi n'ibi, nubwo naba naje kubera ko uyu munsi ndavuga ibijyanye na Patrice TV, nyagasani aratubwira ati nguhaye kuri ibyo byishimo, emera unezezwe n'uko winjiye muri ibyo byishimo bya nyagasani. Imitima yacu yari ifunze, nibe koko ya mitima ifungukizo mu z'Imana, maze umubyeyi Bikira Mariya ahore aduhakirwa kugira ngo twinjire muri ibyo byishimo by'ukuri. Ni koko wa mwana aragaruka yiyanduje, aragaruka avuye mu cyondo, aragaruka amaze kwitwika intoki, ariko umubyeyi akamwakira n'ibyishimo, ndetse akatuma turushaho kuzirikana ya magambo ngo wamvanye ahaga uranyuhagira, uransiga, uranyambika, none ndanezerewe, ndacinya akadiho. Mucyo ducinya akadiho tuzirikana ko nyagasani ari umubyeyi wacu, umubyeyi w'impuhwe udusunikira mu byishimo by'ukuri bisumbye kuri ibindi byose twakeka ko ari byishimo. Nyagasani Yesu nabane namwe. Bavandimwe, nimucyo twamaze kwemera.